cyangwa niwe wishyura nawe nawe se n'uso mwe kiboss se mwana kunzi kutuye muri zikaritsiye ntano wandangira inzi kodeshwa inzi kodeshwa mwana kunzi ko landlord wawe mwana yitonda atajye yishyuza nawe cyangwa niwe wishyura nawe wahora niki yanzengereje gute se inzu ye nyimaze ma mezi atatu ariko ari kunyishyuza nk'uwishyuza urukingo shaho ubwo ari hanga ko ngende munara rugukuzemo nawe se ya ari mezi ni menshi nange ubwanye ni wamara mu nzu yanjye kitsi mbaye nari gushingwe god have mercy upon us ya jone se ko nayo bayimo nka imaro ma mezi 10 ntaramwishyura kandi nkabana na yivuyemo none amezi atatu ni ari gutuma usakoza none ugomvaga ari muwese nuko ashaka kurongoreraga umugwe no kagira ngo nemo arahandi yagaruriza gasha nta kibazo n'ubundi nabaga ninaniriwe sha ayishoye tubyihorere niba hari ahantu z'inzu iyendangire kubera ko iranzu ntabwo nongera kuyirara nakakubwiye ariko kuri we ryaba aririmbi ntabwo yaba arinze gute se ugiye kuyindangira urusororo ukuzi wakamejeje mu kwambura nawe niko yakamejeje mu kwishyuza bose niko wabivugisha kugira ngo batere abantu ubwoba aha kuzabyibonerara reka makubwire ntabwo ubona hariya hepfo umanutse ku murenge ahantu hatuye umugabo witwa Gacumba hari ubusitani ku irembo naho aho ndahazi meza ku mperuka yose arimo abantu nicyo gihe nyine uheruka wewe humura ntugire ikibazo yandi yo hepfo suyizi umuntu abagamo yayivuyemo none ubwo niba ubizi neza reka nshomoka urubona buri no kwira ntaza gusanga bayintwaye ubwo nibicamo nzagura Gacumba ye wantu uzibuka ukagure mwana yageze he wakwigendera ko ndababwije ko n'ubundi dusibaho ruzanyura n'uso mwe kiboss none se ubona kuvuga kuri injiji uyoboye kwinjira njye wagezemo saa sita zuzuye kabaye none ubu harenzeho amasaha angahe abiri kabaye niko sha ye iyo nkomanze ku muryango w'inzu yanjye guhera mu gitondo kugeza saa saba utarakingura uba wumva biri bugende bite uba wumva bimeze bite nariye ndyamye muyo wubatse se wapi hajya sha ubundi wambaye ko ukora icyo ubundi ndi umushoferi none ubwo uhembwa ngahe ku munsi kabaye ibihumbi mirongo itatu gutwara imodoka gusa none ubwo njye wageze umuzamu mu mazu nubatse urampemba ngahe njyewe amafaranga yanjye arunguka ku bihumbi mirongo itanu wari undimo urarenzaho ibihumbi icumi by'amasaha abiri ubwo urahitamo kuyama nona cyangwa umeze nkubarira inyungu kabaye nta kibazo reka nyaguhe kuri telefone uretse gato harya umusaza wambwiye ni umusaza wambara ikote risa nk'icyatsi wambara n'ingofero nk'iy'abashumba n'uwo nguwo mani congo yamubanye irangamuntu izere yuko ubwo akunda akagage bura wasanze ndageze mu menyo none ko ndi kubona wagira ngo abaga inka gute se kandi sha mbonye akubita umuntu nk'uwica inzoka ni we muvugisha waranari Okay.
kwiba ku manywa nta niso ntabwo ngiye ndi igisambo ari igisambo uragenzwa n'iki genda shaka inzu yo gukodesha none ninde wakubwiye ko hano hari inzu yo gukodeshwa mfite wanjye nabajije ambwira ko umuntu wayibagamo yayivuyemo mbona amaso yatukuye nk'aho umuntu utahuwe tuzashobokana sha oya ntabwo nkwitabe aha ibyo birakubanusha kuzanywe n'ibishoboka dore inzu ngiyi n'ibihumbi 50 ukanyishyura amezi atatu hari bireka mpite nguha amafaranga ubwo nzajyamo ejo mu gitondo ndamukire nk'imbeho ya saa cyenda kibazo cye karamukire ku ngoyi ndakuramukiye mu nzu yanjye wowe bihe bisubiye inyuma ibintu wabisubiramo ndetse uragenzwa n'iki uko kireba n'ibisatsi bibi sikarewe umuntu wa mbere umaze ukwezi mu nzu yanjye utari wanyishyura ubundi abandi bayampa mbere yenda shaho uzagaruke mu kindi cy'umwe uvuze ngo icyo shaho ndavuze ndamutse ngo ayo mashini ntabwo byahurira ushaka mashini si ubu ntacyo nubwo gashaje katukaba ari 50 barabura 5 5 by'amazi na 5 by'umuriro kandi nabwo ndavaho hano yamuhaye waretse basi nkaza kuyaguha n'umugoroba ntabya nimugoroba ashaka ndava hano nyatandikanye ntabwo nasiga basi se wakihanganye basi ukaza nyuma y'isaha imwe kundi buhite nyago nta kibazo nimba ari isaha imwe ndaba nkutegereje wasohoka mu nzu ari uko yampaye sirewe wirukanaga biriya byose uzi yuko ntari bugufate ntavuze amagambo menshi mpereza amafaranga yanjye tutiriwe tujya kure bose ntabwo ari ukuyakwima pe ntari amafaranga na make mfite imbere n'inyuma aha ntabwo nzaburamo bibiri haracyabura bitatu kunkuramo umupira koko nyina ntabwo nyiburamo bibiri haracyabura ikindi gihumbi nipanaro kwe bagina na yewe ndi butahe gute ahubwo haracyabura igihumbi none se ubwo rwagiye kwishyura gute n'imyenda yose wayinkuyemo turashize no sinzaburamo igihumbi ndi biri umuntu banyiri byonda baraguye ko urimo satani